nkuko murimo kubona ibigano byacu turacyaherere mu gihugu cya Central Africa uherereye mu gace k'ubucuruzi kazwi nka PK12 ni inyeshyamba z'abasereka zari ziturutse muri ibi bice bya Damara byaje bitera hano PK12 ariko kubera ko abasirikare bacu bari bari hano bahita bentervena Nyarugenge ukayiteranya na Kicukiro gasabira biruta gerere isambu mfitira ruta gasaba umutekano uri hano ni nk'uwi Kigali nta kibazo uje ugereranya n'uwi Kigali none se na erega nabahuzana ni bamwe Eka tubahe ikaze nshuti bakunze ibiganiro byacu ku karubanda kandi tubashimire ko mukomeza kubana natwe mu biganiro bitandukanye nkuko murimo kubona ibiganiro byacu turacyaherere mu gihugu cya Central Africa aho tugenda dusura ibice bitandukanye ubu duherereye mu gace k'ubucuruzi kanini cyane kazwi nka PK12 na ahantu hahuriye abaturage benshi aka gasantere mubona gafite abantu bangana batya ubwo izi amatoranya kwa perezida wa Repubulika w'iki gihugu yararangiye inyeshyamba zateye iki gice bituma abaturage bangana batya bose biruka barahunga ariko uyu munsi murabona ko ubuzima bwagarutse nkuko binavugwa n'uyu munyarwanda ukorera muri iki gice intambara yasanze hano bivuga ko rero ubuzima bwa hano abaturage barakora murabibona n'ubuzima bavuga ngo bwagarutse gusa iyo urebye ni igihugu kigikeneye iterambere mu bikorwa remezo ariko ubuzima bujyanye no gucuruza aka gasantre cyangwa uyu mujyi duherereyemo ni umujyi uhuriraho ibicuruzwa byinshi bitandukanye byaba biva muri Chad byaba bituruka muri Cameroon ari nayo mpamvu iyi nzira ubundi nyeshyamba zaturukaga imihanda ibiri zinjira mu mujyi wa Bangi aho zaturukaga mu muhanda uturuka Cameroon ndetse n'uturuka muri Chad zerekera mu mujyi zigamije gukuraho umuperezida wa rutowe muri icyo gihe uyu munsi rero ubuzima burasa nkaho bwagarutse ingabo z'igihugu nk'uko mubireba baba bari muri aka gasantre muri patrol n'ahandi hatandukanye kugira ngo abaturage bakomeze kugira umutekano kandi iyo bareba abasirikare b'u Rwanda cyangwa abasirikare muri rusange bagumana umutekano ikindi gitandukanye n'abasirikare b'iki gihugu baba barimo ariko buri musirikare aba yambaye uniform ye ku buryo bavuga ngo byanagora na kumenya kumutandukanya n'undi muntu kuko buri umwe adodesha umwenda we umuntu umusirikare ushoje akazi cyangwa umupolisi ataha n'imbunda n'uburyo wavuga ngo iki gihugu kiracyafite inzira ndende yo kugira ngo gishyire ibintu ku murongo ariko abaturage murabona ko batekanye kandi hari ubuzima kuko baracuruza biragaragara ko hari ibiribwa ndabashimiye reka dukomeze twerekeze muri uyu muhanda aho tugiye gusura abandi baturage batandukanye amazina ni Siriyake Nsengiyumva kaba ndi umunyarwanda ukorera hano muri Central Africa kaba ubusanzwe mba hano PK12 aho nkora naniho ntuye ahangaha nyuma y'uko intambara hano mbere y'uko intambara itangira njyewe naje 2019 ku tariki 19 z'ukwa 12 kuza hano rero nuko hari umuvandimwe wahabaga arambwiye ati hano hantu ni heza wazuka banzuka hasuruka rero uko hameze ndaza ndasura maze gusura mbona mu byukuri ngomba kuhakorera bo nubwo bitabanje kugenda neza ariko nyuma yaho byaje kugenda biza gake gake ndakora hangira bona bigoye bitewe nuko hari igihe cy'intambara ariko kubera ko nabanaga n'abangaba tubana neza dukorana neza barambwiye ati oya hano wowe ugomba kuhaguma urahamenyere kuko nari nzi ururimi rw'igifaransa nta kibazo turakorana kugira uyu munsi wa none nibo bavandimwe banjye bano baturage ba hano abacururiza hano murababona nta kibazo tugirana nabo mu bijyanye n'imibereho tubana mu buzima busanzwe niyo ngiye muri mu kiruhuko mu Rwanda ndabasiga bakancungira ahangaha nta kibazo kuva abasirikare bacu bagaruriye amahoro kugira uyu munsi wa none sinavuga ngo biragenda cyane ariko uko byagenda kose ntabwo navuga ko bitagenda neza intambara itangiye hano yabaye ku itariki 16 z'ukwezi kwa mbere 2021 ni nyuma y'amatora ya perezida wa Repubulika wa hano nyuma yaho ibereye rero nubwo intambara yabaye ariko ntabwo ngiye nigeze mva ahangaha nari mpari kuko abaturage ba hano twari tumenyeranye twatumaze nk'amezi nk'atanu tumenyeranye intambara irangiye turakomeza turakorana kugirana n'uyu munsi nta kibazo ni bande barwanaga bateraga baturutse inyeshyamba n'inyeshyamba z'abasereka zari ziturutse muri ibi bice bya Damara byaje bitera hano PK12 ariko kubera ko abasirikare bacu bari bari hano bahita bentervena nibo barwanya ahangaha ba UN abaturage
abaturage bari baragumbye cyangwa bari bahari oya hano mu busanzwe abaturage nubwo mubona bameze gutya ariko intambarira bayibaye bose barihisha bajya mu babo mu mago ariko intambara irangiye barongera bakagaruka iyo mirwano nta bisanga mu rugo oya nta bisanga mu rugo nta yigeze isanga mu rugo iki inama nagira abantu bashaka gushora imari hano ibya cyambere no kubanza ugasura ariko ndakwereka nindi iyi rero nayo kabari yo nini cyane nayo mbese izino mashini mu byukuri zihinga ibirometero metero hektari 40 mu isaha iyi ni ishyiramo ndakwereka iyi ya mashini turayigeraho niyigenda isarura ikanahura iyi ni remoruke igenda iri ya mashini yindi buriya niyo uzirikaho ari ya menyo yikagenda ihura igenda itema niba ari ibigori niba ari ibiki ikabitema ikabivungura mbese ikabinyuza hari hano ikajya kubimena hano byarangiye ari imbuto zisanzwe ntantuza ntacyubugi ntakindi zimeze neza iyi rero nanone nayo ni amasuka ariko burayabona aravumbye ariko iyo bamaze kugira kuyasunika kuntuza kuko izino byose ni computerizer irifungura gutya ikaba nini noneho ikagenda ihinga ahantu hanini so kuvuga kugenda gutya aho hagati ya CS ko ntabwo haba hari igihe aha iyo yamaze guhinga yo ntabwo ibisiba ihinga ahantu hose noneho iriya ikagenda ica imirongo nibwo uje ubona imyaka igiye iri ku murongo burya iba yashyizwe kuri uriya noneho inyuze ku murongo igenda itera kuri uwo murongo noneho na ya yindi sarura ikurikiza wa murongo kuko byose ni computer na ya yindi sarura igenda kuri wa murongo ya yindi yanyuzemo noneho ikagenda isarura itagira ibyo ye niyo kubagara niko bigenda nibagara niko igenda igira kuko urumva ntabwo waba ufite imashini zingana gutya ngo uzabona umuntu ukubagarira hose hari ishyamba kugenda ukagera hirya iriya mbese ndaza kubereka nitugera hariya ubu hose hari ishyamba rero twabanje kujya dutemesha ka kamashini kamwe k'intoki ka kandi mbona ntabwo nteze kuzavino ntebe ibiti kugira ngo tuzabone aho guhinga aho hose ubu ngubu ryari ishyamba uraza kubibona n'ibishyitsi hirya hariya noneho icyo twakoze nahisemo kugura ino bulldozer bulldozer noneho ikikora igenda igeze kubitira bihirika noneho abatemesha twatundi nahoze ntemesha kera akaba ari bwo baca amashami kugira ngo bigire noneho iriya nayo ikagenda ibikurura ibikura mu nzira mbese ubu nibwo ngiye gutangira guhinga ubu mwaje mu gihe kitari cyo guhinga umuntu arebye hano arabona nk'ikibuga akibaza ati Oh yeah, siko bimeze. Ahangaha urabona ndimo ndubaka amazu. Ahangaha urabona niho hajya amamashini, aha niho hazajya amabiro, niho hazajya biro. Mfite hektari 40,000. Urumva hektari 40,000 rero nubwo biraruta Gasabo. Akarere ka Gasabo. Nubwo ufashe Nyarugenge ukayiteranya na Kicukiro Gasabira biruta. Gerere isambu mfite iraruta Gasabo urumva uteganya guhinga iyihe myaka ubona ikenewe hano rero
ibyo naje nteganya mbona ari byo atari byo ngiye gukora nkubu nza nari nzi ko nzahinga ibigori amasaka n'ibindi nje nsanga hano nta mavuta bagira ibintu byinshi biba Cameroon ubu ndashaka guhinga ibigori ariko bizajya nshyireho uruganda ruzajya rukora amavuta yo kurya na soya nahozi nigeze kukubwira na soya beans naivamo amavuta ikavamo namata hano rero ntabwo bazi namata ntibanywa amata ubu natangiye kugira ngo mbese ni ibintu byo kugira ngo gerageze kwereka abaturage ubu hari nka nazanye nkeya kuko inka zivuye hanze hano ntizihashobora ubu rero natangiye kuzana inka zisanzwe zaha ariko nshaka kuzitera intanga kugira ngo mbereke ko umuntu abikora bikazaba bikabyara amata menshi nuko ubwo yakwibaza mu gitekerezo cyo kuza cyakugezeho gite igitekerezo cyo kuza mu byukuri perezida wacu yaje ino aje nahangaha bumvikana ni cooperation yu waha n'uwi wacu noneho baratubwira bati abashoboye babona babishoboye bajya muri Central Africa bakajya gukorerayo noneho nzanje nzikonje gucuruza hano batubwira ngo mugira agenda ukabona zahabu cyangwa ikingeze hano nsanga zahabu yavaha ari uguhinga kuko nicyo cyafasha abaturage baha kuko abaturage baha ntabwo bazi guhinga mbona rero ibyiza ari uko nakora ibintu byafasha abaturage amasoko uteganya umba ari abaturage ba hano Central Africa cyangwa wanasoko Scovia urebye izi mashini ntabwo zahingira hano honyine kuko niba nkubwira ko imashini imwe yahinga hektari 40 no kuba ko bano bantu ni miliyoni enye iyo ukora accountability hari abatabishaka hari abadashoboye kubigura uretse ko tuzakora n'ikintu cyatuma babishobora bashobora kubigura ugakora ibitandukanye ubwo rero tuzakora na export muzahinga muhira kubera izuba rya n'imvura mubigereranyije uburyo mutegura guhinga mushingiye ku kirere gusa cyangwa hari ubwo bukundi nicyo cyanza nicyo ubona cyatumye nza hano ntabwo wabonye umugezi uri hariya uriya mugezi isambu yanjye yose izengurutswe n'uriya mugezi ni ukuvuga yuko tuzuhira hanyuma uretse no kuhira hano hantu hagwa imvura amezi 8 izuba riva amezi 6 riva amezi 4 gusa imvura yahira hagije ariko ntabwo ihagije ku ntu ku myaka hari igihe cyo kuhira turacyagenda ndakwereka ubu ngubu ndimo ndakora greenhouse rero ntabwo kuko greenhouse naje gusanga inahangaha cyangwa namwe mwaba mwaraharebye mu ndusha kureba iyo ugiye muri za supermarket usanga udukoko twaragiye turya izo myaka bivuze ngo nta greenhouse iba hano rero iyo ugize greenhouse nziza ifite cooling system ntabwo ikenera izuba ry'imvura ikoresha amazi yawe igakora mu ntuza ntigira imiti nta chemical ribaho noneho ku buryo ushobora no gusanga urunyanya ruri ku kugituka warucuka rurya kuko ruba rugize umutekano rero ntakubeshye oya ndawizeye kuko nizeye igihugu cyane kuko ubu ngubu umutekano uri hano ni nk'uwi Kigali nta kibazo weze naza muri iri shyamba mbona nta mutekano uhari ujye ugereranya n'uwi Kigali none se erega n'abahuzana ni bamwe sibyo ari abazana umutekano w'i Rwanda ari nabazana umutekano waha niba ubwo ze nagira ubwoba bw'iki Scovi urizera ko bazahabye insinzi icyo gihe tuzabimenya icyo gihe nshuti bakunzi rero twagendanye kuva mu gitondo duturuka
Bangi ni muri Central Africa tugira ombera aha na hari umunyarwanda nkuko abisobanuye ngo magambo ye murabyumva afite umushinga munini wo buhinzi arimo arubaka afite ama mashini ukurikije uko abivuga n'ubusa afite azahingaho uyu munsi aravuga ko umugambi afite cyangwa projet ye aravuga ko agifite ubuso buto ugereranyije nubwo ashaka ariko aravuga ko afite ubuso bungana na karere ka Gasabo no kure buruta karere ka Gasabo ngira ngo abazi ubuso bwa karere ka Gasabo barumva ahantu afite azakora ubuhinzi ukuntu hangana kuko izi mashini avuga kimwe ishobora guhinga ibirometero byinshi mu isaha imwe nkuko yabisobanuye rero Arberi supplier ngira ngo abantu benshi baramuzi mu bikorwa bitandukanye mu Rwanda numwe mu bashoramari bashoye imari muri iki gihugu cya Central Africa ubwo birumvikana no mu bakozi bamwe na bamwe bari hano n'abanyarwanda bivuga ngo abanyarwanda uko bakomeza kwagura imbibi mu gushakisha aho bashora imishinga n'ibikorwa byabo nako biha amahirwe bamwe mu bana b'abanyarwanda ariko bidakuyeho ko akoresha n'abene igihugu yasanze hano nshuti bakunze twagendanye rero uru rugendo ruri hagati y'ibirometero bisaga ijana na 20 kuva mu mugi wa Bangi ugera aha twageza aho uyu mushoramari w'umunyarwanda yaje gukora umushinga w'ubuhinzi ndabashimira ko mukomeje kuba natwe mu biganiro kandi nabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza turongera gusubira mu bindi biganiro tugarutse I Kigali mu Rwanda kandi ndabizeza ko tuzakomeza kubana neza mu biganiro bitandukanye nabashimira cyane cyane abafatanyabikorwa bacu batandukanye badufashije badufasha uyu munsi kugira ngo ikinyamakuru cyacu gitere imbere kandi kibashe no kubagezaho amakuru nabaduha inkunga yanyu tuyibona umunsi kuwundi turabashimira kandi turashimira abanyarwanda twasanze muri uyu mugi no muri iki gihugu bakomeje kutwereka urukundo kutwandikira kwishimira ko twageze aho baje gukorera mu mirimo itandukanye umuntu atabura no gushimira ingabo z'igihugu zakomeje kubana natwe muri ibi bikorwa bitandukanye ndabashimiye mugira ibihe byiza Kovia Mutesi na mugenzi wanjye Benjamin wadufashije kugira ngo tubone amashusho